Umuntu arakomanze, akomanze, mbona na wa mukobwa kubera nari nisonze rero, kandi ibiryo biri mu cyumba, ntakubeshye pe, namubwiye ngo ni karibu, usanzwe ngiye kurya, ariko ntashaka kubimuha. Numvaga ari bugire isoni zo kuza mu cyumba, nkamwihorera, kuko numvaga bitari buduhaze, kuko nari nisonze. Noneho ngiye kubona umuntu, umukobwa ahubwo antanze mu cyumba. Aricaye, ubugari bwanjye araburiye, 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 turasangiye, tuba turabumaze. Numva pe wape, numva mu nda ntakagiyemo. Nuko noneho ndangiye ndabaza, andira ubugari ayirangiza agendera aho, kareka barakubeshya. Ubwo ninyabije kuri botike, njya kugura udukingirizo, ndaza nyine ndatereta. Nk'umuntu ufite gahunda, nta nubwo akugora, ntabwo nari nzi icyo yampangiye. Noneho abaremeye, dukora ibyo dukora, nka saa 12:30, hafi saa 1, ndabwana ntibyuka utahe. Ati rero, ati burije, niwo mutwe yankinnye. Ati reka ndare, ati ngira papa ugira amahane, ntashyire ijoro yamera nabi, reka nzatahe ejo mu gitondo. Ndavuga OK, nta kibazo. Twararaga, nararaga ku musambi. Wibuke ko navuze ko bari baranyibye, niyo ntabona ubushobozi bwo kugura akandi kamatera hasi, twaraye hasi. Nuko buke mu gitondo rero, kuwa gatandatu bwari buke, njya gushaka akazi. Nategaga indege aho bita kuri 40. Ntabwo rero byuka, nanjye ngiye gushakisha akazi, byuka ugende, nanjye ngiye gushakisha akazi. Ngiye kubona barampindutse ngo mbyuke, ni ngo ntaho njye. Ese kubera iki? Ngo ibi byo warabinkoreye se? Ndabona mwana, reka burage, byuka ntigere gushaka akazi. Ngo niba ushaka gushaka akazi, kinga inzu yawe unsigemo, uragaruka unsange. Mbona ibintu bigeze sérieux, numvaga ngewe ari burage. Ndatangira noneho ndabyuka, nca bugufi noneho. Ndabaye se wa muntu we, k'abakobwa mutagira ubwenge, ngaho reba muri iyi nzu aho waraye, ntuhareba? Ntidareba. Hari ikintu byose ntibanyibye. Hari ikintu uri kubonamo? Ati ntacyo. Hari umwenda uri kubona mfite? Ati ntawe. None se uranyizirikaho nzakumarira iki? Ngo ko nshaka umugabo se nshaka ibintu? Aba aranyeruriye, biba biranshanze. Ubwo baba burakeye, ubwo hari saa 11, muri kwa guterana amagambo saa 12 ziba zirageze. Ngiye kumva numva umuntu araje ngo mwaramutse. Nta muntu wageraga iwanjye w'umudamu. Ngo mwaramutse, ntego ngo mube mundebere ijerekani, ngo ndaje nyitware. Nta kibazo, yitereka ku muryango, kuko nari ntuye ku muhanda nka gutya. Numva ndisonze, na nzara nararanye, ndabyuka njya kwigura amakara, nitekera icyayi, ngura n'umugati, sandwich icyo gihe yaguraga 25, ngura umugati w'100. Icyayi kirashya gihiye, dutangiye kukinywa, mudamu baragarutse ngo nije gutwara ya jerekani, ntiyifate, ntiraho ku muryango, ntacyo yabaye. Ngo oya, ngo ariko nshaka n'umuntu waraye aha, wumve. Bivuze ngo bari babizi. Kari akagambane. Nshaka n'umuntu waraye aha. Uwo mudamu usa nta nubwo nari muzi. Navuga nti nta muntu waraye hano. Abamuhamagaye mu mazina, amuhamagaye mu mazina, undi aba aritabye. Ntakubeshye, icyo kintu cyahise kimbabaza, numva ndababaye, numva n'uburyo nari kubyihanganira ntabyihanganira. Bo umudamu aba arinjiye, nawe araje ngo kuri cya cyayi, amaze kukinywa atera amajerekani arigenda. Ariko mpita mvuga nti muri abagome, n'ibintu mwankoreye nzabibishyura, nuko navuze. Ubwo niriwe aho umunsi kwa gatandatu, ntacyo nakoze. Ku cyumweru nabwo twirirwa naho ngaho, kwa mbere njya gushaka akazi, ariko ubwo ndi gupanga uburyo tutazabana, numva tutazabana, ariko nkabura uko namucika, nta mafaranga mfite. None ubwo ku munsi wa mbere njya mu kazi, ndabona ikintu ugiye gukora, ndamwicisha inzara kugira ngo azarambirwe agende. Umunsi wa mbere sinamuhahira, umunsi wa kabiri sinamuhahira, ku munsi wa gatatu nsanga yagiye iwabo, yazanye ibiro 10 by'ibishyimbo, yatetse n'ibijumba n'iki. Ngeze mu rugo ati kari umugabo mwiza, ngwino urye. Kandi ubwo njye nataga narindi igera mu menyo, numva isoni ziranyishe, ndicara ndarya nyine bisanzwe, ariko nta appétit. Ntese wabikoye? Ngo kwa mama. Ndavuye umuntu uzi ko nta gahunda afite kuko ndangije. Ubwo mpita mpanga uburyo noneho nzamucika nk'ejo. Noneho mva mu kazi, numvaga ndamuta mu nzu nkigendera. Mva mu kazi, mvuye mu kazi muhereza amafaranga, ntijya guhaha, mpita nihina mu nzu ngo ndebe utuntu wenda nakuramo tw'ingenzi. Nkisohoka mfite agakapu mu mugongo, tuba duhuriye ku muryango. Ngo urashaka kuncika wowe? Za nzu zifite inzugi z'ibiti, igikondo cy'inyuma abapfungiye inyuma. Nari nturiye, twari duturanye n'akagari, akagari hafi aho kitwa Rugarama k'aho ngaho. Aba arirukanse azanye local defense, yarampemukiye. Local defense irankubita umukongote ngo kuki, ngo urashaka guta umugore, nta soni? Umugore ati: "Amaze kuntera inda none aragiye."